Hallelujah. Imana irambwiye ngo iraje ije muri ubwo bucuruzi irambiwe igisuzuguriro warayubashye Imana igize icyo ikora ibyo bitutsi byabo ntabwo Imana ibyemeye. Hallelujah. Zomanda ya binifo Imana irambwiye ngo ntabwo uzakorwa n'isoni muri aso y'abanyamahanga kubera ibyo bitutsi baravuga ngo urasenga ariko ntusubizwa. Imana irambwiye ngo iraje iragushubije. Ko nukuri Imana ishimwe. Zopaya tutereba ya binifo Imana irambwiye yewe murwayi uri mu bitaro ngo baravuze ngo ntuzakira baravuze ngo uriya ntabwo azahaguruka ariko Imana irambwiye ngo irambiye ibyo bitutsi byabo iraguhagurukije ije kugukiza kuko ni Imana yavuganye nawe. Hallelujah. Hallelujah. Andaya binifo Imana irambwiye ngo irambiye ibitutsi by'abanyamahanga yewe mukobwa bagushyizeho sinyatire ngo erega ibyo ntabwo bizaza ngo erega ibyo ntabwo azashaka. Imana irambwiye ngo ije kugukuraho icyo gitutsi cy'abanyamahanga. Yego yego. Hallelujah. Zomanda ya binifo tutereba ya shiningre mora yewe mukobwa uri ibyumba Imana irambwiye ngo Masuhuza abakunzi ba Shenge TV. Tukurarikira utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona notification zacu uko bwije nuko bukeye. Imana ibaha umugisha. Uyu munsi wa none twongeye kubazanira umukozi w'Imana benshi muramuzi, umuhanuzi, umuvuga butumwa ukomeye cyane usengera indwara zananiranye zigakira. Imana iguha umugisha umukozi w'Imana, turakwakiriye. Usuhuza abakunzi ba Shenge TV unabibwira barabakubonye ari ubwa mbere nabo byaba byiza bibwiye wamara kubibwira usenge nurangi utugezeho ubutumwa bwiza Imana yaguhaye kutugezaho. Imana iguha umugisha turakwakiriye. murakoze cyane. Imana ibaha umugisha. Ngiye kubashimira ko ngiye kugaruka kuri Shenge TV kugira ngo twongere kugeza ubutumwa bwiza ku bantu babo. Abantu b'Imana bakeneye guhumurizwa. Uyu munsi wa none rero ku batanzi nitwa Mukakiri Clarissa, ndi umumama w'abana 3 n'umutware umwe. Ku izina ry'ababyeyi banyita Mamishinwe cyangwa Samuel. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Amen. Reka dusenge Imana rero. Wowe wicaye uri mu rugo wafungura ukareba, wowe uri mu modoka, wowe uri mu nzira, aho uri hose reba kuri Shenge TV umva ijambo Uwiteka Imana, umva ubuhanuzi Uwiteka Imana yakugeneye umunsi. Reka dusenge Imana rero. Urera urakiranuka uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa. Turagushimye turaguhimbaje uyu munsi wa none. Tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko wabanye natwe ukaturinda ukaturengera, tugushimiye ko mu minsi yatambutse Uwiteka Imana wakoze imirimo n'ibitangaza ku bantu bawe. Mana ushimwe kandi ushyirwe hejuru. Tugiye kugezaho rero ubutumwa bwiza abantu bawe. Ijambo ryawe reka rigere ku mitima ibabaye. Data Nyiringabo ihozwe, igere ku mitima irwaye, abarwayi bakire. Igere Data Nyiringabo Imana kubababaye bafite intimba n'agahinda. Data ijambo ryawe ribahumurize. Ngaho rero komeza kubana natwe, rigira aho ribashyitsa n'aho ribakura. Uyu munsi wa none izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mbese mbyizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Akoze rero reka tugiye kwiga ijambo Ezekiel 3:6 ni umurongo wa 15. Uwiteka Imana aduha umugisha. Reka dusome mu izina rya Yesu. Amen. Haravuga ngo sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka habe no gukorwa n'isoni nabo n'ubwoko bwawe ntuzongera kubusitaza ukundi. Amen. Rekera aho ngaho. Amen. Mana ishimwe. Mugabo, mugore, mukobwa, musore, mwana mutoya. Ijambo riratubwiye ngo ntabwo Imana ishaka kuzongera kumva bagutuka. Yewe muvuga butumwa baragututse, yewe muhanuzi baragututse, yewe azomanda ya binifo, yewe muntu w'Imana muririmbyi baragututse,
ariko ijambo riragarutse riravuze ngo ntabwo Imana ishaka kuzongera kumva bongera kugutuka. Baravuze ngo asusenga Imana, baravuze ngo asukorera Imana. Imana irambwiye ngo ntabwo ishaka kuzongera kumva bagutuka. Zomanda ya bini foto terebe ya bini aya. Yewe mugabo ubyuka ugenda ujya gusenga ufite Bibiliya, barangiza bakavuga ngo ari kuri yasenga iki, ngo ko ndeba inzara ibishe. Zomanda ya bini fo. Imana irambwiye ngo ntabwo ishaka kuzongera kumva abanyamahanga bavuga ayo magambo nayo n'ay'ibitutsi. Imana irambwiye ngo irakugaburiye. Imana nishimwe. Zopaya tuterebo. Imana irambwiye ngo ntabwo ishaka kuzongera kumva abanyamahanga yewe mucuruzi bavuga ngo noneho harahombye, ngo ese noneho harabigira. Yego. Zopaya tuterebo. Hallelujah. Imana irambwiye ngo iraje ije muri ubwo bucuruzi, irambiwe igisuzuguriro, warayubashye. Imana igize icyo ikora, ibyo bitutsi byabo ntabwo Imana ibyemeye. Hallelujah. Zomanda ya binifo. Imana irambwiye ngo ntabwo uzakorwa n'isoni muri aso y'abanyamahanga kubera ibyo bitutsi. Baravuga ngo urasenga ariko ntusubizwa. Imana irambwiye ngo iraje iragushubije. Ko nukuri Imana ishimwe. Zopaya tutereba ya binifo. Imana irambwiye yewe murwayi uri mu bitaro, ngo baravuze ngo ntuzakira, baravuze ngo uriya ntabwo azahaguruka, ariko Imana irambwiye ngo irambiye ibyo bitutsi byabo, iraguhagurukije, ije kugukiza, kuko ni Imana yavuganye nawe. Hallelujah. Hallelujah. Andaya binifo. Imana irambwiye ngo irambiye ibitutsi by'abanyamahanga. Yewe mukobwa bagushyizeho sinyatire, ngo erega ibyo ntabwo bizaza, ngo erega ibyo ntabwo azashaka. Imana irambwiye ngo ije kugukuraho icyo gitutsi cy'abanyamahanga. Yego yego. Hallelujah. Zomanda ya binifo tutereba ya shining remora. Yewe mukobwa uri ibyumba, Imana irambwiye ngo igukuyeho igitutsi, warayubashye, uri umuririmbyi, uri umuvugabutumwa. Imana ibikoreye kwiyubahisha. Amen. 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 Irambiwe ibitutsi yewe mukozi, barimo kugukoresha ariko baragutuka. Imana irambwiye ngo irambiwe icyo gitutsi, ije kubikora kwiyubahisha. Irambwiye ngo iguhaye akazi keza. Humura wowe uri Kimironko, irambwiye ngo iguhaye akazi keza, ikoze ibintu bibiri byihuse ku buzima bwawe. Irambwiye ngo iguhaye akazi utazongera gutuka ukundi. Hallelujah. Hallelujah. Zomanda ya bini aya. Imana irambwiye ngo hari abantu benshi wabereye igisitaza, ariko Imana irambwiye ngo irihagurukiye igukureho icyo gitutsi cy'abana b'abantu. Imana nishimwe. Hallelujah. Hallelujah. Aya bini aya tekerebeya. Imana irambwiye ngo humura, ihagurukiye kukurwanira urugamba. Irambwiye ngo urimo kuburana, Imana irakuburaniye, igukureho igitutsi cyo kuvuga ngo uraburana amahoro. Sopaya tutereba. Imana irambwiye ngo humura, ibyo bitutsi irabirambiwe, ije gukora ibyo abana b'abantu badatekereza, kuko ni Imana ivuganye nawe nonaha. Yewe uri mu ruhengeri, Imana irambwiye ngo igihe kirahagije, icyo nicyo gihe cy'ubutabazi. Irambiwe ibitutsi ngo uragumiwe, irambiwe ibitutsi ngo ntubyare. Zapaya tutereba. Imana irambwiye ngo ije kurema umwana muri iyo nda, uri mu ruhengeri, umuryango waraguhagurukiye. Irambwiye ngo iva muri urwo rugo, kuko ije kuguha umwana. Irambiye ibyo bitutsi byo kukwita ingumba. Zomanda ya binifo. Imana irambwiye ngo irahagurutse, irambiwe ibyo bitutsi, akira kubyara mu izina rya Yesu Kristo. Izibuye inda yawe uhereye none aha ngaha. Zomanda ya binifo.
Imana irambwiye ngo nimutuze, yemwe abahagaritse imitima, yemwe abavuga ngo bizagenda bite, Imana irambwiye ngo ni ibitutsi by'abantu Imana ibikuyeho, ikoze imirimo n'ibitangaza kuri mwebwe. Imana irambwiye ngo hagarara ku munara wawe urindire, maze urabe icyo Uwiteka agiye kugukorera uyu munsi wa none. Imana irambwiye ngo ni ukuri rirahiye, ntabwo izagukoza isoni kandi nta n'umwe uzabera igisitaza, kuko Imana ije gukora ibyo abana b'abantu batatekerezaga. Zopa ya totereba ya binifo. Imana irambwiye ngo ihagurukiye kukurwanirira, warebaga inzira ukazibura, warebaga aho wanyura ukahabura, Imana irambwiye ngo gucira inzira, akira amafaranga. Zomanda ya binifo toterebo aya binifaya. Maze igihe utekereza ku mafaranga, imiryango ryararangiye, urababwira ntabwo bakumva, ariko Imana iciye inzira ngo akira telefone y'umugisha. Wowe uri Kimironko, Imana irambwiye ngo akira telefone y'umugisha. Amen, amen. Urakoze Yesu. Amen. Uri Imana ishyigikira ijambo. Ndakwinginze kugira ngo uyu munsi wa none, hari ibitutsi ubwoko bwawe bwatutse, hari abasenze bakavuga ngo ntibasubizwa, ndakwingiza kugira ngo ubwoko bwawe wongere ubusubize, ndakwingiza kugira ngo ukomeze kubarwanira urugamba kubwira ijambo, ndakwingiza kugira ngo buri wese wumvishe iri jambo kuri Shange TV umuremere igikwiye. Urakoze kuri Imana mvuga gusenga no kwinginga. Amen. Amen, amen. Imana ihabwa umugisha. Kunzi ba Shange TV, mukozi w'Imana abahaye ubutumwa bukomeye cyane, ndagira ngo wizere nawe ni wizera urabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Nkurarikira utarakora subscribe, ukora subscribe kugira ngo ujye ubana natwe uko bwice nuko bukeye. Ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom, shalom.